Ikipe ya APR Football Club mu masaha make cyane igiye gukina umukino wa mbere muri Sekafa Kagame Cup y'uno mwaka wa 2024 hari hashize imyaka igera kuri 5 no kipe ya APR City itabera rino rushanwa kuko yaherukaga muri 2019 ubwo yasezererwaga muri kimwe cy'akane n'ikipe ya Maniema yo muri Congo Kinshasa abantu benshi barabyibuka kuri penalty kuri stade ya Kigali Nyamirambo niko yitwaga kuri ubwo ubu ni Kigali Press Stadium APR FC ikaba yiteguye ikaba irimo iraba ahanga haturi ne kuri no hotel hotel iri mu gace kitwa Migumu ni gace kari mu mujyi wa Dar es Salaam ikaba ari Royal Village Hotel imwe mu hoteli meza ari hano ni hoteli bahawe na Sekafa itegura rino rushanwa ikaba ari ikipe rero igiye gukina umukino wa mbere ikaba igiye guhura n'ikipe ya Singida Black Stars ikaba ino kipe nayo ariyo mu gihugu cya Tanzania iyo mu gace ka Singida ikintu cya mbere ugomba kumenya nuko ino kipe abantu benshi barimo barayitiranya n'ikipe yitwa Singida Fountain Gate cyangwa se Singida Big Stars ikaba ino kipe isanzwe imenyerewe hano mu gihugu cya Tanzania iheruka no guhura na APR FC mu mikino ya Mapinduzi Cup ino kipe rero ya Singida Black Stars yo ni ikipe ifite izina rishyashya kuko mu mwaka ushize wa shampiyona yakinaga shampiyona ya Tanzania yitwa izina rya IHEFU ariko uyu mwaka iza kubona abaterankunga ibona n'amafaranga atari makeya kuko igiye kubaka ngo proje isa nk'aho izamena nk'iyazamu ya challenging amakipe ya Yanga na Simba hano muri Tanzania ni ikipe ifite umutoza witwa Patrick Ausem umwe watoza bakomeye ni ikipe ya APR FC yigeze kwifuza mu mwaka ushize mbere yo kuzana na Thierry Froger akaba yaranatoje ikipe ya Simba yageze mu matsinda ya Champions League urumva ko ari izina rikomeye wanahize kwigaragaza muri no mikino urumva ko atari ikipe yoroshye aho na bamwe bakinye bakiniraga ikipe ya Singida uzi ko yanatsinze APR FC mu bitego bitatu kuri kimwe mu mikino ya Mapinduzi bari mu no kipe yindi ya Singida noneho Big Stars aho kuba mu ikipe na Kobe Singida Black Stars aho bakiniraga ikipe ya Singida Big Stars ayo niyo kipe yitwa Singida Fountain Gate ni umukino uraza gutangira ku isaha y'isambiri ku isaha y'Kigali ariko aza kuba ari saa 3 za hano mu mujyi wa Dar es Salaam ikaba ari imikino nyine ya Sekafa Kagame Cup ikipe rero abakinnyi bose uko bageze hano ari 24 bakaba bameze neza nta kibazo na kimwe afite ndetse n'abatoza bakaba bahari abatoza bose bagiye banatangaza byinshi umutoza Dariko Novich w'ikipe ya APR yavuze ko rino rushanwa rizamufasha kwitegura imikino ya CAF Champions League ko nyuma yo gukina na Police ari cyo gihe cyo kugira ngo bakine n'irindi rushanwa wenda bakine n'amakipe atandukanye kugira ngo akomeze bakserere igihe cyabo cy'imyitozo yes not first time before 2 years we play here against Young Africa in group stage Yego naga nishuro yanjye ya mbere muri Dar es Salaam kobera ko ndabyibuka ubwo nari ndi muri SNRG ari giye twakinye imikino wa nyuma y'amatsinda mu mikino nyafrika nabwo twaje gukinira ina nzi uyu mugi ndawuzi rwose ariko ngarukanye n'ikipe nshya nubwo ama stade nyazi ariko ikipe nishituje kureba uburyo twakoze imyitozo ya mbere ubu ngubu ngarukanye na APR turi gushaka uburyo twabona umusaruro mwiza kobera ko uyu munsi turakina n'ikipe iri mu rugo kandi muri Afrika ibyo ngibyo birabara cyane ubu rero turakora iyo bwabaga kugira ngo turebe ko twakitwara neza abakinnyi bari kumva neza ibyo mbashakaho haba abasanzwe ndetse n'abashya turi kugenda tumenyerana gake gake nari kwishimira cyane ko iri rushanwa riza byibuza nka nyuma y'iminsi 10 kubera ko ryatumye duhagarika gahunda yacu ariko byose tuzareba uko tubigenza iri rushanwa rizadufasha kwitegura haba umukino wa Super Cup n'ikipe ya Police ndetse rizongera n'urwego rwo guhatana mu ikipe kubera ko ni rushanwa nyine n'ubundi birumvikana ko abasore bazabahatana bazamura umwuka mwiza wo guhatana ndetse ari nako tunitegura shampiyona na CAF Champions League muri rusange competition into CAF Champions League well prepared for the whole challenge mu gihe kapitani w'ikipe ya APR akaba ari Claude niyo mugabo akaba yatangaje ko igihe ari ikingiki kugira ngo ikipe ya APR kera kabaye ebe yakora Sekafa hanze y'u Rwanda dore ko ibikombe bitatu byose ifite yabitwariye i Kigali mwe byinshi barabyibuka aho icyanyuma gitwaye mu mwaka wa 2010 itsinze ikipe ya St George ibitego bibiri ku busa umutoza na ibintu byinshi badusaba kuri match ni uku kwaplika ibyo aba yatubwiye mu myitozo tukabishyira muri match utu twitozo twatumo dukora nutwo kugira nyine umubiri umere neza tuze kwitegura match tumeze neza Singida ni ikipe nziza nubwo tutari twakina nayo twakinye n'indi ariko iyi ni iyindi ngo yabaye Singida ariko icyo nakubwira cyo groupe ni nziza nubwo abenshi ari bashyashya ariko turiteguye ku munsi w'uyu munsi ko tugomba gutsinda ino match hari groupe nshyashya nk'uko bivuze hari abanyamahanga nyine baje muri APR nyoboye ni iby'agaciro kuri njyewe mbishimira Imana nkanjye nk'inshingano tuba dufite yaba ari njye yaba ari bagenzi banjye ni ugushyira hamwe tukerekana yuko ibyo dufite tukabishyira mu kibuga tugaha ibyishimo byacu abayobozi n'abafana muri rusange tumeze neza nta kibazo turiteguye uyu munsi aba batoza icyo nabavugaho
icya mbere baba bashaka no kukubwira ikintu ukagikora ukagerageza niyo cyafa ariko wagitekereje ukagikora ya nicyo nabavugaho nabatoza bashyira hamwe nabatoza bumvikana utumvisha ikintu uraza ukamubaza akagusobanurira ukajya mu kibuga wacyumvishe neza nibyo baba bashaka ikipe ya APR ifite ibikombe bitatu bya Sekafa ariko byose yatwariye Kigali ese nkamwe nka groupe hari uko mubona ari motivasi irenze kuba wenda mwaba ikipe ya mbere ya APR ku igikombe hanze icyo nakubwira cyo buri ikipe yose ibishaka igikombe nka APR murabizi intego yayo ni igikombe cyose kiba gicaracara aho twajya gukinira hose rero icyo navuga yuko imaze kujyana bitatu rero niki ngiki turabyizeye neza yuko tugomba gushyira hamwe hamwe n'Imana birashoboka ko twakimanukana iki gikombe. Ubwo gahunda rero ni kuri stade ya Azam Complex ni ya stade isa nk'ahereye mu birometero 20 uvuye hano ikaba ariza kuba yakira umukino wa APR FC n'ikipe ya Singida Black Stars mu gihe indi mikino izagenda ibera kuri icyo kibuga uretse umukino umwe wonyine ikipe ya APR FC izakina n'ikipe ya Sports Club Villa umukino wa nyuma w'itsinda uzabera ku kibuga cya KMC nacyo ni kibuga kindi kiri mu mujyi wa Dar es Salaam ibuga byombi akaba ari byo bizakira ino mikino ya Sekafa Kagame Cup ino mwaka ubwo rero igihe sports twebwe turakubereye hano Salam turagenda turakubwira uko imikino igenda ikinwa nuko igenda irangira byose uraza kubikurikirana haba kuri Yesports ndetse no kuri igihe.com.